twongeye kuguha ikaze tugushimira wowe udahwema gukurikira After Life TV nkubwira ngo wowe umeze neza ushima Imana ko yabikoze kandi nawe utameze neza uyisabe igira icyo ikora kuko niyo mugenga kandi niyo mubasha wa byose byiza byose bitugeraho bituruka mu biganza byayo. Noneho rero kuri After Life TV dufite umugisha udasanzwe, turi kumwe na Boss Mapre fondateur. Karibu mubyeyi. Umeze mute? Ndashima Imana. Nanjye ndaho meze neza. Abantu bawe bari bagukumbuye. Harashize igihe ariko umuntu aba ari ibintu bari gutegura n'ibindi bintu nyine umuntu aba ahugiyemo kandi no kugira ngo umuntu ategure neza ibyo agomba kubaha. Urashinjwa rwose ko bagukunda cyane ariko ntibakubone, nawe wigize nk'aho munyamakuru wihisha. Oya ntago ari ukubura ahubwo hari igihe ibintu biba bitameze neza cyangwa se hari ibintu. Yego rwose abantu bawe urashinjwa yuko bagukunda ariko ukagumya kubihisha, nawe wabaye nk'aho munyamakuru wihisha. Oya ntago ari ukubihisha ahubwo hari igihe umuntu aba ari busy mu bindi bintu cyangwa se hari ibintu atarategura neza. Yego. Bigatuma yenda nk'ibyo umuntu agomba kubaha bitazira igihe. Ariko ndahabaye. Urahabaye. Yego, After Life rero ni mu rugo twamenyereye kuryamo cyangwa se kumvamo ibintu bihembura cyane cyane ubwenge, ibintu abantu batarumva cyangwa se ibyo bumvise badasobanukiwe. Uyu munsi mutuzaniye iki? Nk'ibisanzwe n'ubundi tugiye kuganira kuri ibyo bintu. Uyu munsi nifuje ko tugana ku kintu bita karma, ari nacyo dushaka guhuza n'amasaga amaze iminsi muri iyi mihanda, ibintu bimaze iminsi muri iyi mihanda bivugwa. Nicyo nifuza kugira ngo tuganireho, basobanuye karma ni iki, eske karma imeze gute, ibintu nk'ibyo nibyo nshaka ko tuganiraho. Umwanya ni uwanyu. Nk'uko rero nyine dusanzwe dusobanura tuganira ku bintu bitandukanye, by'umwihariko ibintu bisa nk'aho by'amayobera cyangwa by'urujijo. Niyo mpamvu ucana twayise After Life, tuba dushaka kugaragaza nyine ibintu bisa nk'aho biri behind y'ubuzima tubamo. Ushobora no kubigereranya na wenda na nyuma y'ubuzima ese bimeze bite. Umunsi rero twagarukanye na karma. Impamvu nifuje rero ko tuganira kuri karma ni ukugira ngo tunaganire neza ku nkuru zimaze iminsi zivugwa ku munyamakuru akaba n'umuyobozi w'ikitangazamakuru bita Isimbi TV, ariwe bita Munyengabe Murungi Sabe. Mbere y'uko wenda dutangira kuri iki kiganiro, reka manze mbasobanurire karma icyo ari cyo. Ubundi karma sinzi niba nabona ukuntu ayita mu kinyarwanda, ariko karma mu kinyarwanda ni nk'icyo twakwita kimwe abantu kera bitaga ngo kebo kagiwa mugarura. Nuvuga ngo karma ni nk'ubuzima bwisubiramo. Nuvuga ngo nk'ibikorwa uba warakoze setemu biba bishobora kuzagaruka bikisubiramo. Niba ari umugira nabi no warakoraga nabi, byanga bikunze ibyo bintu uzabona inyiturano yo kugira nabi kwawe, sibyo? Niba warakoraga ibyiza, byanga bikunze ibyo bintu wakoraga biba bizagaruka bikakugiraho ingaruka nziza. Ariko ibibi byanga bikunze karma, itegeko rya karma rivuga ko nyine ikibi kiragaruka n'ikiza kikakugarukira. Nicyo rero twikata karma. Nicyo rero nshaka kugira ngo turebe eske biriya bintu irankuru ya Sabe koko ni karma, bavuga ko ari amarozi kuko nabyo bibaho, kuko inkuru ye iteye urujijo uburyo byaje bikurikirana. Umuntu tuba tumenyereye kubona kuri social media, abantu benshi ntabwo bari bazi isura ye, nabihamya. Byarabatunguye cyane n'abantu bamuzi, wenda abantu tugiye tumuzi byagiye bitungurana, nta nubwo hari nyine tuyarijishe mu buryo bukabije. Ariko biriya byose nyine uburyo biba byabaye bikaba mu buryo budasobanutse, noneho bikabizira rimwe n'izindi saga zazikurikiyeho. Tureba ibintu byose bamuvuzeho, ibintu yagoye yamuvuzeho, ibyandi banyamakuru bamuvuzeho, ni benshi bamuvuzeho ibintu byinshi, ko ari umugome, abahemukira, yewe n'abahanzi. Bigaragara ko hari wenda iyo umuntu agize femu byanga bikunze ntabwo ashobora kubura abanzi. Ubuzima ubundi niko bumeze, umuntu agira abanzi n'abakunzi. Ariko Sabe byabaye agaterera nzamba kuko byabaye ikintu gikomeye. Abantu baramwatatse, nubwo bigaragara ko nawe nyine atari umuntu mwiza, tuzi niba ari byo. Urumva, nibyo rero nagerangije na karma. Inkuru za Sabe zigenda zigaragara ko yakoze amakosa menshi mu gihe cyose ari muri industry ya showbiz. Urumva, agenda avuga abantu bahemukiye bigendeye ku biganiro acisha kuri chaîne ye ya Isimbi. Urumva, ejo yaganiriye n'abagore, umugore aje ati ngiye rwose narasambanye ndasambana ivumbi riratumuka.
urumva ako nyine kandi umugore ni umugore wubatse ufite abana ufite umugabo cyangwa ikunze biriya bintu bikomeretsa abantu ndetse binangiza n'ubuzima bw'umuntu hari n'ibindi bintu byinshi yagiye akora nk'inkuru ya karakana yabazaga ngo Titi Brown ngo gukunda ni ibintu nk'ibyo urumva ni umwana ndetse utaragera muri range yo kuba yakwinjira muri ibyo bintu by'inkundo ni umwana udakwiye kuba ari muri ibyo bintu Sabe rero amakosa yagiye akora nyine mvuga ko ari amakosa wenda yagiye anamugiraho ingaruka yagiye akora ibintu we yagiye akora ibintu atitaye ku ngaruka byamugiraho sibyo aribyo turi guhuza n'iyo karuma dukeka ko hari nk'ayo makosa amwe agenda amugarukira sibyo tuzi abantu benshi ciye abasitari mu Rwanda ashyize hanze urugero rwiza ruba rugiye no kuvamo ikintu gikomeye n'umugabo bita Ndimbati muri bintu bamukoreye kugeza n'ubwo Ndimbati afungwa twabona ko bashobora no kumukatira imyaka 25 kubera ikintu kimwe Sabe yakoze witwaga nk'inshuti ye ariko aragikora gituma kiramwafectinga kugeza n'ubwo ibintu byo bitama abavoka bakomeye birimo gushyikirwa n'abantu bo muri showbiz batabonini bamuzana ibintu by'inzango nyine bigaragara ko abantu bamwitayeho Ndimbati urumva bituma nyine wenda agaruka mu buzima ariko tutabeshye yari yamurindimuye nibyo rero tuvuga ko hari n'ingaruka z'uyu munsi zirimo kuba kuri Sabe rero tubonye video ye umusaza rwose asohoka mu nzu amanuka mu mikingo biriya byose nyine ibyo bintu sinzi wenda ntabwo wamushinja icyaha gusaba yaranakoze amakosa sibyo wenda yarasambanye ariko hari ikintu tugomba kwirengagiza nawe hari wa mugani kugira ngo n'ibintu bijye hanze wenda n'ibyo byose byagiye bicaho bibona ukuntu ikibyimbye giturika urumva ariko nawe yakoze n'amakosa mu bintu yakoze ni umuntu w'umugabo ufite amafaranga ufite ubushobozi ntago nibaza ko niba yarasenye urugo rwa Ngwino Ndebe nk'uko bivugwa sibyo ntago nibaza ko yagombaga no kongera kujya kugira nawe uri ahantu henshi haba privacy ku muntu ashobora kujya muri hoteli ashobora kujya muri loge yewe yashobora no kumusohokana akamujyana hanze ko afite ubushobozi bwinshi ibyo bakora bakabikora ariko kwifata ukajya mu rugo rw'umuntu ukajya gukoramo wenda wa mugani wa Ngwino Ndebe wenda nta n'icyabaye kuba umuntu yarasohotse mu nzu ariko ikosa ryabayeho n'uburyo yasohotse sibyo bivuge ko yasohotse yikeka icyaha noneho igitangaje ni ukuntu byakubitanye n'ibihuha byari n'amagambo yaramaze umunsi avugwa n'umunyamakuru yago avuga turi umugabo yaramemukiye ni umugome hari n'abandi benshi butaburyohe TV baramushinjije ibyaha umugore bita Clara nine wabikoze wamukoreye amano ne wasoheze video bwa mbere arabisobanura avuga ati n'ubundi uriya mugabo asanzwe asambana na Ngwino Ndebe iki wenda kuba yarasambanye kuba yaragize burya abagabo turemye mwirari ni ibintu bisanzwe urumva ariko yarakwiye kubikoraga ashyizemo ubwenge agakinamo privacy ariko nicyo nshaka kuvuga ko buriya ni karuma nyine benda kumugarukana ni ibibazo nyine n'ibyo bibazo byose yateje iyo uteje ibibazo nayo igiye bitegura ko ibibazo bizakugeraho niba uteje ibyago nayo igiye bitegura ko bizakugeraho biragereranwa bite n'amarozi birashoboka kuko iyi si y'umwuka itandukanye n'ino si tubamo y'umubiri bisanzwe sibyo none se wakwibaza ute ukuntu umuntu mu kanya gato kumuvuga ngo ni umugome nta n'iminsi iciyeho agahita agaragara mu mafuti koko akomfirima bwa bugome bwe urumva icyo kintu cyumvikana noneho umuntu nawe wafashe wamukurikiranye wagira ngo yari gatumwa ibaze kugukamera kuva mu nzu nyeka ko yavuze ko na video zindi ahishe ashobora kuba afite nyine na video kari gukubitwa mugana ntawabimenya azakora kuzibana zibitse reka tutegereze ko azazisohora gusa nyine icyo nabivugaho kitarenze ni ibyo ngibyo sibyo umunyengabe Murungi Sabe nihangana ariko nyine niba ibyo amushinja kuko ari byo nihangane kuko nta makosa ye nta n'uwabitindaho sibyo ariko niba banamubeshyirana none simbizi ndashaka kubaza ikibazo hari ikintu yakora kugira ngo uyu munsi ingaruka z'ibyo yakoze biri kumukurikirana abe yava muri uwo murongo nta kindi nyine iyo ukoze ubundi na Bibiliya irabivuga sibyo icyaha kugikora no kukihana ni ibintu bibiri twakwita ko bisa nkaho bidatandukanye sibyo ushobora gukora ikosa cyangwa gukora icyaha ugasaba n'imbabazi ye urumva tuvuga Imana ikakubabarira ariko ntabwo bikuraho igihano tuvuge se niba wasambanye ukazambana n'umuntu urwaye sida
akayikwanduza, ushobora gusaba imbabazi z'icyo cyaha wakoze, ariko ntabwo Imana izagukiza sida. Urumva, ni ukuvuga ngo ikosa rigira ingaruka n'icyaha kigira ingaruka, sibyo? Aka kanya ntabwo wasubiza inyuma biriya bintu ngo nyine ibyo twabonye bisibame mu mitwe yacu, ntabwo bishoboka, sibyo? Ariko ashobora kubikorekitinga akaba umuntu muzima, agasaba imbabazi amakosa yashinjijwe, akayemera niba ari ukuyemera, agasaba imbabazi niba ari ngo yatandukanyije, akazigira niba ari umugore aciye inyuma akamusaba imbabazi, akaza agasaba imbabazi isi, kuko Murungi ni umuntu wari ukunzwe n'abantu benshi. Nanjye tuvugana, namwe tuvugana, ndabizi ko ibiganiro bye mubikurikirana umunsi ku munsi, kuko agira ibiganiro byiza, urumva, agira inama nziza, bafite abatumirwa beza bavuga ibiganiro byubaka, nubwo nyine anyuzamo agakora amakosa, urumva, ariko rimwe na rimwe n'igihe umuntu badatekereza ko ari n'amakosa, arashinjwa ko ngo azana abarira cyane. none se ni content creator nyine, ubwo ni content ye, nibyo nyine bimwinjiriza. Gusa nyine ni amakosa, kuko urumva hari ibintu byinshi atitaho, sibyo? Ntabwo ajya areba ingaruka zishobora kuva muri icyo kintu ari gukora. Wenda umuntu ashobora kuza agatanga inkuru ye koko kugira ngo abantu baruhuke, bumve iyo nkuru ye, avuga ati ngiye nari indaya, nyuma nza gushaka umugabo ndabyara, ariko ntabwo aba areba ingaruka ziri inyuma, ntabwo ari kureba ingaruka abana b'uwo muntu bazakura babona ibyo bintu. YouTube irabika, niyo we yabisiba, ngiye hari igihe mbona bidownloadinze anytime nkazabigarura, sibyo? Ntabwo ari kureba umugabo we ibintu ari kumushyizemo, wenda hari mu bandi bagabo tudura wa mugabo, icyo kintu nyine nicyo kintu kukimaintainga byamunaniye. Bisa nkaho noneho nanone iyo bigaragaza wenda ibintu byagiye bivugwaho, bigaragara nk'umuntu ugira ishyari. Ese tukiri aho, wenda nkawe nk'umuntu uba mu by'imyemerere cyangwa imyizere, mbabarire si ukujya wenda hirya yasije gato, ariko mba ngira ngo abantu barusheho gusobanukirwa kuko ryo cyakutuzanye hano. Birakwiye ko umuntu ajya imbere ya kamera akavuga ngo nahoze ndi indaya, nakira abagabo 20 ku munsi, none narahindutse. Wenda si ntabwo ibyo nabikotinga, wenda ngo njye kubishyiraho cyane ko nta bumenyi buhambaye mfiteho, ariko ugereranyije uba ugomba kubareba, ukabanza ukareba ibyo bintu bigiye kumarira icyo abantu, nese ibintu birungura icyo abantu, sibyo? Akenshi abantu babikora, ubikoze wenda uriya nk'umumasera abikoze nta kibazo, kuko nta muntu yaba akomeretse, ariko ntabwo nibaza ukuntu umuntu ufite umuryango, ufite abana, ibyo bintu ujya kubivuga. Ibaze nawe ufunguye televiziyo, sibyo, ukajya kuri YouTube ukabona mama wawe arimo aravuga ngo narasambanye n'abagabo 20 ku munsi. Ariko se ubundi niki cyakwemeza ko ibyo bintu yabiretse? Twagiye tubona inkuru nziza, inkuru nyinshi z'abantu bagiye batanga ubuhamya nka bitabarise ngo bagiye kuzimu, nyuma tukumva ngo basubiyeyo. Ubundi kuki uwo muntu uvuga ngo njyewe narasambanye, ubundi uwo muntu uri umugabo wamwizera, ubundi ntabwo yakongera agasamba nabwo. Utwo tuntu twose rero ni ibintu byo gucalenjinga abantu, ni ibintu byo gukomeretsa abantu. Njyewe ibyiza burya nyine wajya ushaka uburyo ugorekamo inkuru yawe ukayitambutsa, ariko nawe ibintu bikabije ntubivuge. Burya hari n'ibyaha bibi, buri cyaha cy'ubusambanyi ni icyaha gikomeye, kibi. Ni nayo mpamvu ubona ibintu byinshi bigaragara muri ubwo busambanyi. Buriya Sabe nk'iyabaza kuba yakoze irindi kosa, nta nubwo duspose ko niyo yagenda kwiba n'agatelefone, si icyaha gisebetse ku muntu ufite amafaranga nk'uriya. Ntabwo mpamye ko iriya nkuru yo gutrendinga kuriya, kandi nabwo yari yakoze icyaha. Ariko icyaha cy'ubusambanyi na Bibiliya ubwayo iragikotinga cyane, undi bavuga ko aricyo cyaha gikomeye n'Imana yanga urunuka, kubera ko bavuga ko umubiri w'umuntu ari urusengero rw'Uwiteka, bikavuga ko ubusambanyi bukomererwa imbere y'umubiri, bikuvuga ngo uba wanduje urusengero rw'Imana. Urumva, ni icyaha gikoreye imbere mu mubiri. Niyo mpamvu rero nyine icyaha nka kiriya nyine akenshi imbarutso ihitiza nyine urabona ko yahise ajya hanze, kandi ajya hanze ku nkuru itari nziza, iteye isoni. Nawe ubwe n'impamvu ubu ngubu nta kintu ari kuvuga, mpamya ko iyo ari izindi nkuru zamuvuzweho yari kuba yarafite ikintu atangaje, ariko ko ari inkuru mbi y'ubusambanyi, inkuru nyine kuko amugana iteye n'isesemi. Urumva, umuntu w'umugabo ufite umugore ntabwo biba byoroshye. Basi yagenda akirongora agakobwa kare hariya katagize, urajya kurongora umugore w'abandi, ubundi imyaku nk'iyo wazayikizwa n'iki? Nuko mbibona. Hanyuma se uragira inama ki umwana wa Sabe uyu munsi, cyangwa umudamu we, cyangwa uw'imbere mu muryango mu nzu ya Sabe, uri gufungura YouTube agakubitana n'inkuru ivuga kuri papa,
icyo kandi papa bakabona ntacyo ari kubyisobanuraho wenda n'ubwo bo afite ibyo ababwira. Ni iki wabwira icyo bano bantu? nabivugaho wenda bo nk'umuryango bafite uburyo babiganiriye byanga bikunze n'abasabye imbabazi sibyo, kandi umugabo wese agira amakosa, nta muntu utagira amakosa sibyo, uburyo abikiriyaringamo nibwo bugize sibyo, nta n'ikindi bakora kandi uretse kwihangana bagatuza bagaha imbabazi papa cyangwa umuryango wabo nyine bagatuza kumva ko ari ibintu bibaho. Ariko Sabe nawe ntazongere gukora aya makosa, yari afite uburyo bwinshi bwo kuvaringa biriya bintu ntibijye ku karubanda sibyo, koko burasi we wenyine wasebye ahubwo yasebeje umuryango sibyo. Ntabwo twamenya ntabwo tuzi byimbitse umuryango wa Sabe, tuzi inkomoko ze cyane na ntabwo umuntu yigize abyinjiramo, ariko biriya ni amakosa aba yarakoze, kimwe nk'uko ushobora no kuba karande ntawamenya ngo ni ibiki. Gusa nyine ntawihanganisha biturize nyine nta bindi kuko byarabaye. Yego urakoze cyane rero, nta kindi murenzaho. Icyo narenzaho, iyi si nyine iyi si tubamo ni isi yuzuyemo ibintu byinshi bitandukanye bibi ibyiza, ariko icyo nabwira umuntu wese ajya akora ibyiza kuko n'ubundi nta kintu na kimwe ikintu cyose wakora kiba kizakugiraho ingaruka, uretse no kuvuga ngo nizo za karuma. Ibyo ni ibyo duhita tubona muri ubu buzima, ariko niyo ukurikiranyije tukagendera ku bivugwa mu iyobokamana mu isi mu buzima busanzwe, n'ubundi hari ubundi buzima tuzajyamo kandi buzashingira kuri ubu turimo sibyo. Iyo tugiye nko mu bijyanye n'urupfu, tuzi ko urupfu nk'iyobokamana batubwira ko iyo umuntu apfuye ngo azagera akajya mu ijuru, azazuka akajya mu ijuru, ariko akajya kubazwa ibyo yakoze kugira ngo nyarige mu ijuru, watsinzwe akajya ikuzimu sibyo. Mu bundi buzima hari abemera ubundi buryo bwiza reincarnation, bavuga ko iyo umuntu apfuye ashobora kuzavukira mu bundi buzima, ariko nabyo bukagendera ku buzima yabayemo mu bwashize. Niyo mpamvu rero kugira neza bigomba guhoraho, kugira neza bigomba kuduhoramo, twebwe ubwacu tugomba kubaho tugira neza iteka n'iteka ntacyo twitayeho, nuko nabivuga. Wakoze cyane rero. Murakoze namwe, kandi twizera ko n'ibindi bibazo byose muzajya mugira abadukurikiranye ushobora kwandika muri commentaire ukayifuza niba hari ikindi kintu mva twaganira tukakiganira. Yego twizere ko nta limite ihari cy'abantu bazandika cyose muzatubwiraho. Ibintu byose ni ubushakashatsi sibyo. Nta nubwo abantu twese tubona umwanya kimwe, ushobora gukenera ko tugana kuri iki kintu tukagishaka tukareba ni iki kivugaho tukagisobanura nta kibazo. Turagushimiye cyane. Asante. Ciao.